Reka nongere ngusuhuze, nkwifurize amahoro y'Imana, nizera ko ahantu uri umerewe neza, Umwami Imana akurinze. Nanjye Umwami Imana arandinze, ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwanjye. Ndagushimiye rero ko ukurikira Ndaza Vuba TV, Imana iguha umugisha kubwo kudushyigikira, kubwo kudutera inkunga mu buryo bwose, Imana ikugirire neza. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana, turasoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 12, turahera ku murongo wa 21. Nuko ku munsi wategetswe, Herode yambara imyenda y'ubugabe, yicara ku ntebe y'ubwami arabaganirira. Abantu barasakuza bati: "Yemwe, noneho ni ijwi ry'Imana si iry'umuntu." Ariko muri ako kanya marayika w'Umwami Imana aramukumbanya kuko adahaye Imana icyubahiro, ahera akagwinyo, umwuka urahera. Uyu munsi ndashaka kukubwira ijambo rivuga ngo jya ugenzura imbaraga ziba mu ijambo ryitwa félicitation, congratulation. Jya ugenzura imbaraga ziba muri iri jambo. Herode yazize iki? Herode yazize ko bamuhaye félicitation, mu mutima arigagaza, mu mutima arizamura, yumva ari umuntu w'igitangaza, yumva ari umuntu udasanzwe, yumva ari umuntu ukora, wakoze ibintu birenze. Ariko byamuviriyemo gupfa. Kubera iki? Kubera yuko atahaye Imana icyubahiro kiyikwiriye. Abantu burya bashobora kugushima, ariko ibintu byose dukora dukwiye gutekereza ko ari Imana iba yabidushoboje. Waririmbye neza, ni Imana yabigushoboje. Wabwirije neza, ni Imana yabigushoboje. Wahanuye birasohora, ni Imana yabikoze. Mu kazi ukora wabonye amanota y'umukozi mwiza, ni Imana yabigushoboje. Iyo tudatekereje ko ari Imana yabidushoboje, iyo tudatekereje ko ari Imana yabikoze, yabigizemwo uruhare, bijya bituzanira ingaruka zo kwisanga twagiye mu bibazo byatewe no kwimura Imana, tugashaka gufata icyubahiro cy'Imana twebwe tukacyiha. Herode nicyo yazize. Abantu benshi iyo bakubwiye ngo félicitation, iyo bakubwiye congratulation, hari igihe mu muntu Satani azamuramwo akantu ko kwiyumva, kumva ko udasanzwe, kumva ko urenze, kumva ko uhambaye, kumva ko uri umuntu w'igitangaza. Ibyo rero bikakujyana ahandi hantu habi. Imana ni iya mbere, ibintu byose dushobora ni Imana iba yabidushoboje. Kwiga mu ishuri ugatsinda, ni Imana yaguhaye imbaraga. Ibintu byose, gucuruza ukunguka, ni Imana yaguhaye imbaraga. Ibyo bintu byose wakoze, kubyara, ni Imana yaguhaye imbaraga, ntabwo ari wowe. Rero dukwiye kubaho ubuzima buhora butirura icyubahiro cy'Imana, buhora butirura icyubahiro cy'Imana. Herode mu mutima yarigagaje, yumva ko ari umuntu w'igitangaza, yumva ko azi kuvuga, yumva ko azi gutegura speech, yumva yuko azi gutegura nyine ibiganiro mbwirwaruhame. Ariko Imana ireba mu mutima yohereje marayika, marayika araza aramukumbanya. Herode bimuviramwo gupfa, agwa inyo ako kanya. Abari aho bose babirebye baratangara, barumirwa. Kubera iki? Yashatse gufata icyubahiro cy'Imana. Nshuti yanjye, abantu nibagushimira bakaguha félicitation, yego ni byiza, ariko ujye ushimira Imana, uvuge ngo icyubahiro ni icy'Imana, haleluya. Uvuge ngo icyubahiro ni icy'Imana yanshoboje, icyubahiro ni icy'Imana yambashishije. Ntukumve ko ari wowe wabibashije ngo bitume wumva wishyize hejuru, kuko Imana ntabwo ikunda uwishyira hejuru. Iyo wishyize hejuru, Imana igushyira hasi, ariko iyo wemeye kuba hasi, Imana irakuzamura ikagushyira hejuru. Bizagufasha, bizakugirira umumaro, bizatuma utirata ku bantu, bizatuma utishyira hejuru, bizatuma utiyumva nk'umuntu w'igitangaza, ahubwo ujye uhora ushima Imana, bikubeshe mu buzima bwo guca bugufi. Haleluya! Bikubeshe mu buzima bwo kwicisha bugufi. Mu gitabo cy'Imigani haravuga ngo: "Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo." Ariko ibyo ni byo uwicisha bugufi. Imana ikunda umuntu wicisha bugufi, ntabwo Imana ikunda umuntu wishyira hejuru. Rero uwishyira hejuru wese Imana iramumanura, ariko uwicisha bugufi Imana iramuzamura. Ndakwifuriza kubaho ubuzima buciye bugufi, ndakwifuriza kubaho ubuzima buhora butekereza icyubahiro cy'Imana, buhora butirura icyubahiro cy'Imana. Ntiwumve ko ari wowe, ahubwo ujye wumva ko ari Imana yabikoze. Imana ikugirire neza nshuti, Imana ikwambika imbaraga, Imana ikubashishe. Urakoze kubw'umwanya wawe, urakoze kubwo gutega amatwi, urakoze kubwo kubyumva. Umwuka Wera abikubashishe. Ni mwene so Iranzi Alfred. Shalom, shalom.